Imfura nk'iyi ngiyi idasanzwe ikoze ibintu bidasanzwe, ibintu nk'ibi ngibi biteye ubwoba cyane abantu benshi, ubutunzi, ibikorwa remezo n'ibindi byose, yaba bantu benshi barahashiriye. Iyi mfura yari irenze y'intambara cyangwa se ibihugu bibiri bihanganye. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero, ngiye kubagezaho amakuru akurikira. Umwuzure nk'uyu nguyu udasanzwe, ese kubera iki umwuzure uba? Haba habaye iki kugira ngo umwuzure ube? Haba haguye imvura nyinshi cyane ikabije, noneho ikaza kwireka ahantu runaka, nyuma y'igihe, nyuma y'iminota ingahe cyangwa se nyuma y'igihe, ayo mazi akaza kubomoka, noneho ya mazi agakukumba buri kimwe cyose asanze. Ibyo nibyo bita umwuzure. Umwuzure ni ukuba uteye, noneho ya mazi akiva aha hantu yari yiretse byose, ibyo ahuye nabyo agakukumbana byose agatembana, nibwo abantu benshi cyane bapfuye. Ese aha hantu nihe bibereye? Wakwibaza ngo aha hantu nihe bibereye? Aha hantu bibereye ni mu mujyi wa Valencia muri Espagne, aho ibihumbi by'abaturage, ubutunzi, amamodoka, abapolisi ngo bigize n'abantu batabara cyangwa se abantu bazi kugira ute, gutabara no gukurikiza amategeko yo mu mihanda. Ibi byose byabaye akasamutwe. Imvura nk'iyi ngiyi yatumye umwuzure uba, nta kintu na kimwe yasize, kandi ijya kwica ntabwo yarobanuye uyu ni umukire, uyu ni umukene, yatwaye buri kimwe cyose muri Espagne. Muri Espagne, muri uyu mujyi wa Valencia, uyu mujyi wasigaye nk'igisigaramatongo, yaba imihanda, amamodoka, amagorofa meza cyane, meza cyane, ubutunzi, buri kimwe cyose. Abakire bagiye barohama bareba aho byageze. Umuntu ntagitwara imodoka, ahubwo imodoka ikagutwara ikakujyana iyo ishaka. Umwuzure niwe watwaraga abantu, abakene, abakire. Ibintu nk'ibi ngibi biteye agahinda cyane, kugira ngo hari abantu benshi bagiye bapfa, kuva umuryango wose, kuva ku masano bose bikarangira bapfuye batuye mu gace kamwe. Ibi ngibi nta byabaye cyane mu mujyi wa Valencia muri Espagne. Ibi bintu ntabwo byaherukaga kuba, byatunguranye abantu cyane. Abashinzwe iteganyagihe nabo ntabwo bari bapimye imvura ngo babyiyumvishe ko yakora amahano nk'aya. Aya ni amahano atarigeze abaho muri Valencia. Aya mahano abaye inshuro ya gatatu ngo nibwo ibi byaba ngo, ariko ibi ngibi byo birakabije cyane, birakaze. Ibi ni ibyago cyangwa se ibiza byatwaye abantu, ubuzima bw'abantu benshi cyane, ubutunzi, amafaranga. Muri uyu mujyi wa Valencia wahombye amafaranga menshi cyane.